Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon les endroits, selon les continents, aho muherereye hose. Mwese ndabasuhuje abari mu gitondo mwaramutseho, abari ku manywa mwiriwe n'abari nimugoroba nyine birumvikana. Mwese rero turabashuhuje kandi twihuse. Murabizi ko turi tariki 31 y'ukwezi kwa karindwi, nkuko twabisezeranye, nkuko tumaze igihe twarabivuganye. Twavuganye ko tuzashyiraho isengesho. Mbere na mbere ndashimira abantu bose barigizemo uruhare, inshuti zanjye mwanyandikiye inbox. Ni ukuri hari umwana ujya uvuga ngo Uwiteka abahire, tukabiseka, ariko buriya bavuze ikintu gikomeye cyane. Ni ukuri uhoraho abahire. Guhirwa n'Uwiteka ni ibintu bitagira uko bisa. Ni nacyo dushaka, yuko uyu munsi wowe nanjye duhirwa n'uhoraho, hanyuma imiryango yacu ihirwe n'uhoraho, Afurika yacu ihirwe n'uhoraho, u Rwanda ruhirwe n'uhoraho, isi yose ihirwe n'uhoraho. Nibyo dushaka. Bishobora kutemera 100%, kuko nanone ntabwo twakwirengagiza ko amanywa n'ijoro bigendana, ko umwijima n'umucyo bigendana, ariko si ngombwa ko ari twebwe cyangwa se ari wowe ari njyewe twubaho Uwiteka, tumuzi, twamumenye, duhora ku nkeke yo kudahirwa n'Uwiteka. Yego, iryo sengesho rero narikoze, narifashe nyine bya bintu byose abantu banyandikiye, shyiramo ni nanjye ibyo numva ntekereza, nifuza kuri njye, nifuza kuri wowe, nifuza ku Rwanda, nifuza kuri Afurika. Ariko nabishyize cyane cyane kuri Afurika, kuko ku Rwanda nyine ubona bisa nkaho bitarimo kuzamo neza. Ariko rero niyo mvuze Afurika n'u Rwanda ruzamo, u Rwanda ruriyumvamo. Rero nabikoze, ndangije mbishyira mu ndimi 3. Murambabarira uzabishobora, ubwo ndaguhamagaye Monsieur Janvier Popote, ni inshuti yanjye, ubwo uzarishyire mu Giswahili kabisa, kandi ndakwemera ku cyo bita Kiswahili. Bahita ngo ikidi, sinjye mbiko ukuntu bajya bavuga ngo ni Kiswahili kimama, karanciyetse ntacyo. Yes, nitwa Mugwiza Jerry, iyi ni ICAN TV. ICAN ni Ingara Creative Arts Network. Dukora ibintu bitandukanye birimo no kuvura, tukavura umubiri, tukavura na roho n'ibitekerezo, tugakomeza tukagera no mu bugingo. Twagera mu bugingo tukabwirwa ngo ntabwo byashoboka, ntuzavure ukoresheje imipaka yindi yashyizweho, ahubwo uzavura isi yose. Kuvura isi yose rero bihera hano mu Rwanda, nyine bitangirira kuri wowe nanjye. Twabyiyumvisemo burya twavura isi, kandi twahagarika imigambi mibisha ibirimo kugenda ikorwa, ukabibona, ukabirebesha amaso, ukabura uko ubyita. Bamwe tujya tuganira bakambwira ngo ngo nahisemo ngo kujya ndeba ibindeba. Nta kibazo nyine, ubwo byaterwa, ntago nagutera amabuye, ubwo ureba ibikureba. Ariko nzi neza yuko biratureba twese, burya biratureba twese. Hatabayeho abantu bavuga ngo ndeba ibindeba. Ndeba ibindeba ni ijambo rikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo ibintu bibaho, ariko ukabona ni injustice, ukabona ni ibintu bidasobanutse, ukabona uramutse ushyizeho ijwi rya wenda hari icyakoreka, kitanakoreka nabwo ntihazagira ukunenga ko wacecetse, hanyuma ugahita uvuga uti ndeba ibindeba. Wow. Nibyo byaterwa n'ukuntu umuntu abyiyumvamo, imbaraga wumva ufite muri ibyo ngibyo, n'uburyo witeguye gusubiza ikibazo cyose uzabazwa. Uburyo buriya ntango namurenganya aba yumva atiteguye gusubiza ikibazo cyose azabazwa. Miyevo kwicecekera, yego niko bimeze, ukicecekera. Ariko nje
njyewe si ukwirarira si ukumva wenda ndenze cyangwa si iki gusa wenda nshobora no kuba ndenze bitewe n'inzira nanyuze. Ikibazo cyose uzifuza kumbaza uzakimbaza, je suis prête à te répondre. umva nushaka uzambwira uti kinsubiza ukoresheje Bibiliya, kugisubiza nkoresheje Korani ndabe byangora, ariko uzakimbaza umbwira uti nsubiza uko ubyumva, nzagusubiza nkoresheje umunararibonye mfite muri iyi si, ndetse nibiba ngombwa mbanze mpamagara imbaraga z'ijuru zimfashe kugusubiza. Nkubwire, uzambwira ngo gusenga ibigirwamana, mfite igisubizo. Kubera iki bimeze gutya, mfite igisubizo. Kubera iki bimeze, mfite igisubizo. Mfite igisubizo. Ntabwo meze nk'aba bavuga butumwa bandi, ni ubungubu mba ninjiye mu gisa n'ivuga butumwa bahita bakubwira ngo ni amayobera matagatifu. Nta mayobera matagatifu ahari. Iyo yabaye amayobera ubwo ntabwo wahita matagatifu. Tu ne peux pas décrire ce que tu ne sais pas. Sibyo tujye tubyumvikana, akandi abakoresha iyo mvugo nabo banyihanganire ntibumve ko mbarasheho. Sibyo ikintu cyo cyakuyobeye urakita gitagatifu gute? Cyakuyobeye et puis wowe uremeza ko ari gitagatifu gute? Se impossible. Reka twisengere kuri iyi tariki ya mbere, turimo turashyira itariki ya mbere n'ubwo ikiganiro kirabageraho itariki ya mbere yageze y'ukwa munani. Ni ubunani bw'Abanyarwanda, ni umuganura. Tugomba gukora ibishoboka byose kandi bizaturuka muri twe, tubanze tubyumvikane. Navuga ngo iki kintu ngiye kubaha muzagikwirakwize mu buryo bushoboka. Si ngombwa kuvuga ngo nimugwiza abagikoze, wowe uzagikwirakwize gusa, uzagikwirakwize ukigeza ahantu hose hashoboka. Ndagusabye, niyo nkunga nkwisabiye yonyine, kigeze ahantu hose hashoboka, gihereza inshuti zawe. Nta nubwo ari ngombwa ko wicara ngo uvuge iri sengesho buri munsi. Oya, icyangombwa ubishoboye warivuga, kuko ariko hari n'abantu batemera gusenga, bara nacyo ni ikindi kibazo. Ariko icyangombwa ni uko rimenywa n'abantu benshi. Niyo mpamvu narishyize mu ndimi 3 kugira ngo Abanyafurika bose aho baherereye muri Afurika ndetse no hanze ya Afurika rizabagereho. Kandi nanone abandi nabo batari Abanyafurika ariko bakaba abashuti ba Afurika, bakaba ari inshuti z'Abanyafurika, nabo rizabagereho. Cya Kiswahili cya Popote ndakibutse ngo ni Kiswahili sanifu. Ntabwo nizi ndimi nizo nashakaga kwiga ntibyankundira. Mana yanjye warakoze gutuma mbasha nibura kugira icyo menyaho, nubwo bwose atari kinini cyane, ariko ndabyishimira. Reka duhere ku Cyongereza kuko nicyo gikomeye. Turakurikizaho Igifaransa kuko si ururimi rwacu. Gusoreza ku Kinyarwanda si uko ndi bube nanzi Kinyarwanda, ahubwo nuko nshaka ko Kinyarwanda ari cyo mufata cyane, kuko buriya ikintu usorejeho nicyo ubuhaye imbaraga cyane. Mu Kinyarwanda babyita kwikuza, ni ukuvuga ngo turikuza Ikinyarwanda. Mu Cyongereza rero turagira tuti, urumva nta byo gutera ibimenyetso by'umusaraba, nta byo kugira gute. Hano hari akantu ariko sinakabasobanuriye, buriya nzakabasobanurira ubutaha mumenya ko ariko hariho n'ibindi bintu byinshi. Hanyuma isengesho rero riragira riti, duhereye mu Cyongereza: Almighty Lord, creator of all that exists, the visible and the invisible, we African children and our friends, thank you for all the blessings you have given us, in addition to a strong and beautiful people. You give us a fertile land and a rich subsoil. Thank you for everything. Thank you for the climate. Our universal Father, we don't want to go through our bitter history. Our universal Father, we don't want to go through our bitter history. You know everything. Restore in us the power and dignity of old by opening the third eye of our dear leaders so that they can see beyond the darkness
which pervades the whole world. Lord, we are fed up with everything that is wrong in Africa. Health, safety, family welfare, education, environment, economy, and other sectors have been marred by governance that does not serve the interests of Africans in the first place. Approach all those responsible, touch their hearts, and envelop them in your power to require them to operate all in your will of joy to all your children. We implore your grace and your forgiveness to all of us. Send us your divine powers so that the curse that has been inflicted on us be removed. Lord, we ask that this yoke which weighs on us because of what our ancestors couldn't accomplish or what they did badly be eradicated forever. Amen. Aho ni mu Cyongereza. Bon, tugeze mu Gifaransa. Seigneur tout-puissant, créateur de tout ce qui existe, le visible et l'invisible, nous les enfants africains et nos amis, nous te remercions de toutes les bénédictions que tu nous as données, en plus d'un peuple fort et beau. Tu nous as donné une terre fertile et un sol riche, et un sous-sol riche. Merci pour tout. Merci pour le climat. Notre Père universel, nous ne voulons pas parcourir notre histoire amère, tu sais tout. Restaure en nous la puissance et la dignité de jadis, en ouvrant le troisième œil de nos chers dirigeants, afin qu'ils puissent voir au-delà des ténèbres qui envahissent le monde entier. Éternel, nous en avons marre de tout ce qui ne va pas en Afrique. La santé, la sécurité, le bien-être familial, l'éducation, l'environnement, l'économie et autres secteurs ont été gâchés par la gouvernance qui ne sert pas les intérêts des Africains en premier. Approche tous les responsables, touche leur cœur et enveloppe-les dans ta puissance pour les exiger d'opérer tout en ta volonté de la joie à tous tes enfants. Nous implorons ta grâce et ton pardon à nous tous. Envoie-nous tes puissances divines afin que la malédiction qui nous a été infligée soit enlevée. Seigneur, nous sollicitons que ce joug qui pèse sur nous à cause de ce que nos ancêtres n'ont pas pu accomplir et ce qu'ils ont mal fait soit éradiqué à jamais. Ainsi soit-il. Tugiye mu Kinyarwanda. Mana ishobora byose, muremyi w'ibiriho byose, ibiboneka n'ibitaboneka. Twebwe abana b'Afrika n'inshuti zacu turagushimira imigisha waduhaye. Usibye abaturage bakomeye kandi beza, waduhaye ubutaka bwera, munsi yabwo uhagwiza ubutunzi. Warakoze kuri ibyo byose, urakoze kubw'ikirere cyiza. Yewe data mubyeyi w'isanzure, ntidushaka gusubira mu mateka yacu asharira, uzi byose nyagasani. Tugarurire bwa buhangange n'icyubahiro Afrika yahoranye, ubikora ufungura ijisho rya gatatu ry'abayobozi bacu, kugira ngo abayobozi bacu dukunda, kugira ngo babashe kureba hakurya y'umwijima ubuditse ku isi. Uhoraho, turambiwe ibitagenda neza muri Afrika. Ubuzima, umutekano, imibereho myiza y'umuryango,
uburezi, ibidukikije, ubukungu muri rusange bwazahajwe n'imiyoborere idashyira imbere inyungu z'umunyafurika. Egera abo bireba bose ukore ku mitima yabo, ubahishe mu mbaraga zawe maze ubakoreshe mu mirimo yabo, bashyira imbere ugushaka kwawe. Icyo ushaka ni umunezero ku bana bawe bose. Mana, tugusabye imbabazi n'ubuntu bwawe bibe kuri twebwe. Utwoherereze imbaraga zikomeye zo mu ijuru zikureho imivumo yose twaturiweho. Data Nyagasani, turagusabye ngo umutwaro uremereye udutsikamiye kubera ibyo abatubanjirije batabashije gutunganya cyangwa ibyo bakoze nabi ukurweho none. Bibe bityo. Amen. Amen ni ijambo mwakagombye kubaha cyane nk'abanyafurika. Amen bivuga amani, bivuga Imana nyine. Nukuvuga ngo ni MN. Bibe bityo, utuma bibaho. Nukuvuga ngo ni utuma bibaho, ubesha ibintu byose. Amen. Bibe bityo. Nuko ngo tubisabye, turabashimira cyane uburyo muzakira rino sengesho. Nicyo cyonyine tubashimiye. Turabashimira umuntu wese, turasabira imbabazi z'ibibi yaba yarakoze. Umuntu uzafatira isengesho akarihereza, bizamubera isoko y'imbabazi. Atari icyo ngicyo gusa, bizanamubera isoko y'umugisha utagabanyije ku mishinga ye yose. Yego. Nukuvuga ngo ufashe isengesho ukaryoherereza inshuti yawe mu rurimi yumva. Turatanga ikiganiro kwacyo, hanyuma turaza kugenda dufata mu Cyongereza, mu Gifaransa, mu Kinyarwanda. Hari naho ndi bugende ndishyira ku mbuga nkoranyambaga, ukazaritanga uzumve ko nyine umugisha kwaturiweho none aha ngaha nanjye. Njyewe ni njyewe uribagejeje, ariko si ishengero, ntabwo ari isengesho ryanjye. Ikindi, ndisegura ku bantu batemera iby'amasengesho no gusenga. Mu bitwara uko nguko, wabyita umutongero, wabyita gusaba, wavuga uti bavangiwe, nta kibazo, twebwe turakorera mu byo twemera. Njye nemera ko imbaraga z'ijambo zishobora guhindura ibintu byinshi. Muri ubwo buryo nemera kandi ko Imana ishobora byose ibaho, uhoraho, Uwiteka, Rurema, Nyagasani, ushobora byose, ise w'imyuka yose, nyiri imyuka yose. Nukuvuga ngo imyuka yose duhumeka, n'iy'ibisimba bihumeka, n'iy'ibiti bihumeka, yose niye. Reka ngushimire, nkubwire ngo urakaza neza kuri ICAN. Ushobora kuba ari ubwa mbere usiga ukoze subscribe, ukore share, ukore like, hanyuma tujye dukomeza tubane muri ubu butumwa bwo kugenda dushaka icyatuma Afurika yongera gusubirana imbaraga yahoranye. Murakoze, murakabyara, muragaheka, muragatunga, mutunganirwa.